N'aho mwahereye ahubwo uretse sha, uyu munsi nari ntashye ubusa, ariko aho nabereye nk'uyu mugabo yabaye jezi kaba kambaye none mera neza n'ubundi. Ubundi kumvikane wagezeyo n'ubundi. Ndakwica, ndakwica, ndakwica. Ururwana rurundi se uranyica gute? Eh? Ndakwica gute? Umuntu w'umukecuru. Basi wanteje amayinite. Izi nomero wemeje. Ahubwo se wehe wari ugiye guhamagara ampaye? None se ushatse kumbwira ko umuntu yagiye guhamagara wanditse? Kuva ryari chéri wawe? Kuva. Umva nkubwire, umva nkubwire, niba aragutereta izi mpamvu uri kubivuga nuko yaraje no kundeba n'ikimenyere yaraje kundeba. Abakobwa musimba ntabwo. Wese uri icyo umugabo, uri umugabo. Man, tugiye turakundana, tumaranye imyaka 2. Turakundana, mumaranye imyaka 5, niba uzabona izo oh mwarashyingiranwe wasanga waranamuhaye. Muri iki se hari icyo yambaye? Mbese tubyihorere. Kugurira ugasanga warigize iki? Ayigize iki? Iyo sura nayihindanya ku buryo Ahubwo yakubona. nagufata nkaguhe niba utabona bizubimenye. Abagabo baravuna chéri, abagabo baravuna. Impanuro ugasanga wantwarira rero. Ahubwo se umukunzi. ureba ugasanga uri iki ku buryo namutwara? Ubwo se wowe uri iki? Wese ahubwo uri iki? Icyambere cyo arankunda, ni chéri wanjye, ariko wowe ugasanga imyaka 2 se ni urugo. Iyo sura nayi umva buretse urambona. Ndakubonera he? Njye Se nawe. kugaragara njye nawe. Ngo ndakubonera ninjye uhazi ese man, ubwo gusa ibyo gushwana twabivuyemo. Uri kubwira nde? Uganira nanjye, uganira nanjye. Ga tuganire nyine. Uganira nanjye nyine. Basi nyine cururuka tube Ncururuka twaganira. iki? Ncururuka iki? Uyu mukobwa. Imyaka 2, banza uzime imyaka 2. Nyine ga tuganire. Nga rogotwa vuba vuba kundeba utyo ntacyo wantwara. Ntabwo ndi gutekereza ikintu wigize. Utekereze iki kinigize izina ryanjye ntabyo uzi. Narimenya se ngo rimarire iki? Kantu kameze nka mukagatare. Urakoze. Umva, twe dufite ubwiza. Ubwiza se bwaheye? Bana, wowe wari mukagatare we. Mukagatare, ubwo bwiza se bugaragara he? Umva muko, njye ndi mwiza n'ikimenyimenyi Imana yandemye imaze icyumweru cyose iri muri congé, kikwereka ko wambonye. Ako se man, ubwo ngubwo urabona ehe? Iki, Urabona uri iki. iki? Urabona uri iki? Umva, nakujidura. Ubwo nawe naje turavuga. Ese man, nakubwiye ngo tubyoroshye urabyanga, ubundi wowe urashaka. Umva we, mutuze bite byanyu ubu? Ko se wowe ugeze Ese hano? Abakobwa mwiza nkamwe, hindukira turebe. Mana nyagasani! Njye mvaho. Ese nkumva umukobwa mwiza nkawe agira umutima mubi kweli? Njye nshaka kugira ngo nkubaze. Mbaza. Ni gute wambwiye ngo uri single? Ni gute wambeshye ngo? Ese ubundi kora herutse turi kumwe waje watwararanye, ubundi wamvuye inyuma gute ko mbyutse no Ngo mwararanye? Banzo nanyihobere, nari gukumbuye umuntu arahana nawe, ubundi wabyutse sanga uri umuzimu. Nabyutse Uri usanga ese njye Njyewe nimba mbyutse nkahindukira ngasanga ndyamye njyenyine nararanye n'umuntu, ubundi bite byawe? Njye nabonye SMS mpita mbyuka njya kureba iyo ndaya. Oya. Nirwa mwandikiye. Ntabwo ari indaya, ni Ntabwo ari umukunzi wawe indaya. tumara imyaka 5 pe nyihoberera mwana. Subiramo, gumana nanjye, ariko nawe ntibigutera ishyari, nawe ndagukunda, sibyo? Ngo iki? Ndamukunda. Ndukunda. Mwese ndabakunda erega, abakobwa beza nkamwe mufite ikihe kibazo? Ariko se erega mwese mumenye ko abahungu turi bake, ntabwo njya nkunda Abahungu kuba abakobwa. muri bake se nye? Njye Kamubwira. ntabwo nakunda umukobwa kuba nararanye nawe ntabwo ari ikibazo, ukumva nawe ngwino tugende, si ikibazo, njyewe imbaraga ndazifite. Uzi se? Ndahari, inzu yanjye irishyuye. Hitamo, hitamo. Muze tugende. Hitamo umwe bigira Ako se inzira. ubundi mwese muhindukire. Banza nshake. Muhindukire. Imbere. Turebe ubundi. Hanyuma se- Banze ndebe umwiza. Nyuma yo guhindukira. Ase hindukira, hindukira turebe se, ndabona wowe. Banjye ntukajya Ase, uzimfatiraho. nyamara Asimana, uziko ari no kudusuzugura. Kiri kudusuzugura nyine, kiba kigize ibiki se ubundi? Njyewe wowe nigeze nkubwira kuri imbwakazi? Wowe hari ibyo nigeze nkubwira ra? Abakobwa ra nakabashu mfite ikihe Kunzanaho kibazo? Indaya se byo ntabwo ari ukumbwira ko Umva ndi nkubwire, imbwa. Tuzi umushu, genda mukunda. Yishe. Nawe ndagukunda. Byigumanire. Ntabwo muri imbwakazi, njyewe nigeze mbabwira ko muri imbwakazi? Uzi n'ikindi? Ibyange nawe aka kanya birangiye. Ese yavuze ko atatwita imbwakazi se? Niyo mpamvu natwe tutakwise kuri imbwa. Uzi n'ikindi? Oya, Umva wa mugabo, nako ntabwo uri imbwa. Oya. Mba Reka nkubwire nyine, reka Ariko nkubwire. se ya mafaranga wanyatse, Byigumanire. Ayo umbwiye ko mafaranga nari niyo nyazanye, ntabwo wabyumva. Ahubwo bye. Se wayiwande, mwese ntabwo mwansiga gutya kabisa. Akase ko kandeba nikavuge. Ushaka ko mvuge? Vuga nyine se, uteze amatwi se. Dore uko kimeze. Icyuki! Ndakwica! Ndakwica! Oya! Ndakwica! Oya! Ndakwica, ndakwica, ndakwica! Uru rwana rurundi se uranyica gute? Ndakwica gute? Umuntu w'umukecuru. Imyaka ufite nta nubwo uzi gahunda ufite. We wambona uzanye ubushinzi, ubundi se uvuye? Unyubahe, umenye ko nzakubera umugabo. Ariko uzambera umugabo mba. Ubu se uri kubona ushinga? Nakumena. Kosesha ibi byana ubundi bite byana ko gihango cy'igihugu niko nako hagahungu va mu nzira. Uri gukina n'umukobwa uzi ko ariwe mugeni wanjye w'ahazaza ko kareba kuko se mukobwa. Umukobwa usa ntabwo mbyara. Simubyaye he? Urabona ngiye ntari akana nkawe? Urabona se atari umugabo? Reba ko Akakabugu. Se hagarara twumvikane mwana, naragumiwe. Umva muko, umva ye, ubu ngubu ntabwo nzongera kujya ninginga. Ubu noneho maje kubibona ko nta mukobwa n'umwe ukeneye kunyuba, nkageraho ku butaka, nkageraho ku butaka paka paka. Igihe nzumva maje nanjye kumva ko ndi umugabo wuzuye, gahunda ni iyo. Ndakomeje, ubu ndagiye. Hey, Jesus Christ of Nazareth. Ubundi ni naho mwahereye ahubwo uretse sha uyu munsi nari ntashye ubusa, ariko nanjye aho nabereye none ubaye umugabo vayi kabisa, jezi kaba kambaye none mera neza. N'ubundi twumvikane wagezeyo n'ubundi. Reka tuba tugire ibyo kundabura handabura turanga n'ubundi neza sha. Umva nyine, mva hejuru twumvikane. Ese Ubundi nanze ku Reka n'ubundi turumvikana birangiye, n'ubundi urabona twatangiye neza. Ubundi ikibazo Navuze dufite ni ngo iki? Mva hejuru twumvikane. Nta byo kukuva hejuru, ahubwo wowe reka ibintu bigende neza uko twabyumvikanye n'ubundi. Byarumvikanye nawe. Aho wahereye. Kanze nkwereke. N'ubundi. Nanjye mbera mu Naho bera mubi n'ubundi mwese ni ukuzanza mbashyira ku butaka, mbashyira ku butaka. Bashyirwe mu N'ubundi butaka. narabaterese mwese muranyanga. Rega n'ubu- Cyangwa ucunga kuri uza nyikwiba uhaguruka, ariko ntaho ufite urabera kanagwekeye ngo uhagurutse nubwo ntakuvayo hasi. Banza unansome ntuze n'ubundi, dore wari unesheje umutwe. Reka ubanze umpe akabizo ntuze, ubundi dukore igikorwa twari tugiye gukora neza cyane, ubundi uhite umbera umugore bite birangiye. Hari ikintu ushaka kugira? Goodbye. Good, ndagushimiye wowe ugejeje muri aka kanya ukireba video yacu. Niba wakunze ibyo dukora kandi ukabona ubona dufite icyerekezo, kora like. Kandi niba wifuza kuzajya uhora ureba video zacu zitandukanye, kora subscribe. Niba ushaka kutumenyekanisha ku bandi bantu, ukumva ushaka kudushyigikira kugira ngo n'abatatubonye batumenye, kora share, usharinga abantu benshi cyane, abantu bo mu magurupu, abantu bo kuri WhatsApp, ubasharinge byibuze babashe kutumenya natwe. Ibyishimo ukuyemo nabo babikuremo. Turabakunda cyane. Niba ukunda comedy zacu, uzajya uzirebera ahangaha kuri Smart Comedy Umucyo. Kandi niba udakunda comedy nyarwanda, ukaba wumva wikundira filimi nyarwanda, cyane ko zo zikunze kugaragaramo ibintu bikunze kubaho mu bantu b'iki gihe, ikindi kandi ziranigisha. Niba ukunda filimi nyarwanda, jya kuri channel yitwa Isanamitima Films. Niba ukunda imbyino cyangwa se dance, nta yindi channel wareberaho abana babyina neza, ni kuri 8 Dance. 8 Dance niyo channel yonyine iri gucaho utuvidewo dutoya tutarambiranye, videwo ureba nturambirwe. Ni abana babyina neza kandi bajyana, nta yindi channel uri bubarebereho, ni 8 Dancers. Ikindi kandi, izo channel zose ujye uzikurikirana kugira ngo tuzamure. Urakoze cyane, turagushimiye wowe wabanye natwe, wowe urebye iyi videwo ukayisoza, uri umunyamahirwe kandi turagushimiye. Urakoze cyane, ujye uhora udukurikirana kubw'urukundo rwawe, natwe turagukunda. Goodbye.